avuga avuga ngo ngenda umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ugupfa. Arangije aravuga ngo kuba umukristo tubihabwa na Kristo. Haleluya. Nta kindi kitugira abakristo ahubwo ari Kristo duha kuba abakristo. Kuba abakristo rero bikomoka kuri we. Niba rero yarabiduhaye, haleluya, igisigaye ni itsinzi. Igisigaye ni iki? Ni ukuririmba ishimwe. Ikisigaye ni ugusingira tuvuga ngo warakoze, wagize neza umwami wawe. Imana ishimwe. Ibyo rero nta handi tubikomora. Uri baravuga ngo bityo ni ikintu gihumuriza umutima wawe. Ukinyibagiza ibyago byose umumva ndohuwe n'umwami Yesu. Yego ngo kinyibagiza ibyago nuko ashobora kuba afite n'ibyago, nuko ashobora kuba afite amakuru, ariko kuba kugira Kristo muri, haleluya, bikamwibagiza ibyago byose. Imana ishimwe. Igitondo cy'umunsi tunejejwe no kongera kubona dusohoye mu mugambi w'Imana kugira ngo duterane gutya. Birashoboka ko dusanzwe duterana ariko si ku bushake bwacu, kuko harimo ababishaka batera, ariko Imana ibishatse tugahita tugahura. Iyo twatandukanye tukajya buri muntu akajya mu muruho wiwe, kuko muri iyi si ni umuruho gusa, n'ubundi ntabwo tuba tuzi ko twongera guhura. Iyi si ni umuruho gusa, urabisetse uwumakanya abivuga. Iyi si ni umuruho gusa, n'ubu yitwa ko afite ntacyo afite kuko ararushya, ariko kugira Kristo ni umunezero. Haleluya. Ariko kugira uyu munezero n'ubuzi utarya neruye, umuntu wicaye aha ngaha atarya, kandi niba urya udakora uriba, niba urya udakora uriba. Niba rero uyu munsi uhaguruka ujya gushaka ibyo urya ni umuruho gusa, urarura. Haleluya. Ariko Imana ishimwe, nubwo turi muri uwo muruho tukaba twiruka dufite Kristo mu mitima yacu. Amina. Aduhumuriza tubwira hasi iwacu, tukavuga ngo uyu munsi tubona ibyo turya, ejo tuzataha. Ibyiringiro byacu bigahora kuri Kristo iteka ryose. Amina. Reka dufatanye dusome ijambo riri mu Bakolosayi ba mbere, Abatesalonike ba mbere igice cya 5. Ni amagambo yenda kuba maremare ho gakeya. Bakolosayi ba mbere bahageza dusome Bakolosayi ba mbere 5, Abatesalonike ba mbere igice cya 5 ariko ku murongo wa 2 kugeza 14. Reka duhere ku wa mbere kugira ngo zumvikane neza ko hera hagati. Ariko bene data, iby'ibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro, nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Ariko mwebweho bene data, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa. Ntituri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha, kuko abasinzira basinzira nijoro, n'abasinda bagasinda nijoro. Ariko twebweho ubwo turi ab'amanywa, twirinde ibisindisha, twambaye kwizera n'urukundo nk'icyuma gikingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero. Kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo, wadupfiriye
kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Nuko rero muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora. Haleluya. Haleluya. Aya magambo nayasomye nimugoroba neza. Yongera kunyuma. Harimo ibyiciro bingahe kandi dusanga biri hano, ugasanga abantu bafite ikibazo akakubwira ngo ni umukristo kandi ijambo rikamubwira ngo ntabwo ari wowe mwishyura ngo umunsi mutungure. Rero ibyo yanejeje kuko nasanze twebwe twaramaze kumenya neza. Haleluya. Tukamara kumenya neza ko twamaze kuba umucyo. Niba rero turi ab'umucyo tukaba tutaraba umwijima, ni ukuvuga ngo umunsi ntabwo uzadutunga, ntabwo uzaza nuko Kristo ntabwo azaza nk'umujura, kuko twebwe twamaze kwakira Kristo nta nubwo azaza rero nk'umujura. Harimo amagambo tugiye dusoma amwe yasohoye, kuko Kristo yamaze gupfa. Akimara gupfa twari tumaze guhabwa ubugingo buhoraho, kandi twari kumwakira twari tumaze kubaho umucyo. Ku gice cya 9 ngo kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ntigeze tugenera umwijima. Umwijima nyine yawugeneye ab'umwijima, kandi umujinya yawugeneye ab'umwijima. Twebwe rero ntituri ab'umwijima, turi ab'umucyo. Nicyo gituma tutagenewe iki? Umujinya. Haleluya. Noneho igice cya 10 kiravuga ngo ariko mwebweho bene data. Umurongo wa 10 ngo ariko mwebweho ngo umurongo wa 10 ngo reka duhede kwigenda ngo kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Ako ntitwakabonye, ako twarakabonye. Icyo gituma iteka tuvuga ngo turiho kandi turabera kuko twahawe uwera. Haleluya. Turabera kuko twahawe uwera. Niyo mpamvu twitwa abera, si uko hari icyo dukora, ahubwo nuko twahawe uwera. Uwera rero niwe twaramuhawe. Ni ukuvuga ngo umurongo wa 10 umuko bavuga ngo wadupfiriye kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Nubwo twaryama tukisinzira, nubwo twaba turiho tugona. Haleluya. Kubera iki? Nuko Kristo amaze kuzuka. Amina. Kristo amaze kuzuka ngo yaduhishanye nawe mu Mana. Ubugingo bwacu bwahishanywe nawe mu Mana. Ubugingo bwacu rero bumaze guhishanwa na Kristo mu Mana. Ninde watuvana? Ninde wabasha kudutandukanya na Kristo? Niba turi kumwe na Kristo, ubugingo bwacu buka muri Kristo Yesu, Kristo akaduhisha mu Mana, ninde wabasha kudusohora mu Mana? Haleluya. Byararangiye. Uko nuko byararangiye. Na stress mo byararangiye. Ubu turi mu mahoro, turabyina intsinzi, turashima umwami Yesu ko yatugiriye neza. Haleluya. Ibyo byari ijambo ndagira ngo dutangira igitondo cy'ineza, kandi karagakiza tunagira ngo kongere twibukiranye, kuko ikiduteranya no kugira ngo tuganirire ku byiri cyangwa se ku byiringiro byacu. Ku byiringiro yari Kristo kandi twaramubonye. Niba twaramubonye rero turarushaho guhugura, turushaho gukomezanya. Haleluya. Imana ishimwe igitondo cy'umunsi yatugiriye neza, ikaduha ubugingo, tukaba twicaye dutegereje gusa ko Imana ivuga, itorero rigataha natwe tugataha. Ubwo ibyacu byo nitukibirwanira, nitukibikorera uko twabihawe. Ababikorera n'abatazi ko babihawe, ariko twebwe twamaze kubyakira kandi imitima yakira neza, kandi twumva icyacu ari ugushima Imana ko yatugiriye neza, ikaduhishurira ibanga ryayo, ikaduhishurira ibanga ry'umwana wayo yatanze kugira ngo twebwe tubonere ubugingo muri we. Ibyo rero bituma dushima Yesu, tuvuga ngo nahabwe icyubahiro. Tugeze mu mwanya wo kwakira, tugeze mu mwanya mwiza kugira ngo abo tutaziranye twibwirane. Ndashima Imana rero
ko iduhaye aka kanya keza. Reka n'ubundi twakire pasiteri kugira ngo n'ubundi adufashe twakire iteraniro ryose muri rusange. Ibyaha byanjye bihamba mu mva, maze arazuka wamuze nase, nagaruka aza mushimira ibyo, dore urukundo rwatumye apfira, ibyaha byanjye bihamba mu mva, maze arazuka wamuze nase, nagaruka aza mushimira ibyo. Yesu ashimwe. Haleluya. Baje kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Umunsi mwiza, umunsi mushya, umunsi w'iteka yaremeye kugira ngo tunezererwemo. Nongeye kunezererwa bene data dusanganywe, ariko nezerewe nanone no kubona amasura mashyashya hagati yacu uyu munsi wa none. Nuko rero twari tumaze kumva ijambo ry'ibanze, hari ukuntu nanjye numvise, nawe hari ukuntu wumvise, ariko kugira ngo dusangire neza n'ibindi bigiye kuza, kuko kariya kari kamwe bitantre akantu ko usogongera ukabanza ugategura igifu kugira ngo cyakire neza. Ibiryo byo kurya biri inyuma, turacyafite byinshi byo gusangira. Ari nayo mpamvu ngira ngo banze nakire wiyumva ko ari umushyitsi hagati yacu uyu munsi, akaba azi ko ari bwo bwa mbere ateranye natwe. Haguruke tumwakire, abanza ave mu bushyitsi, noneho ahinduke umusangwa, tubone gusangira neza twese turi mu mwuka umwe. Karibu mwene data, karibu. Urabona ko Imana yatugiriye neza. Imana yatugiriye neza, ni kugenda twagura irungura umuryango. Karibu, tubwira amazina yawe nawe uturutse, hanyuma twegereze wica. Murakoze. Je nitwa Munyeragwe Delmas. Munyeragwe Delmas. Nsengera mu itorero Inkuru Nziza muri Batsinda, ariko ahantu twari turi ubuyobozi bwabonye ko hadakwiye, ubu byarasheshwe, nsigara rero nsengera mu Inkuru Nziza Igihogo, kuva Batsinda kujya gusengera Igihogo. Ngo bitashoboka nkajya kuvumba ahandi hantu. Ni muri urwo rwego rero mu minsi yashize najya gukurikirana abantu bamwe numvise muri ijwi ryanyu yitwa Bangarambe n'abandi, nkabumvira kuri radiyo urumva butangaje. Iyo radiyo nayo yarashize, ariko nyandira bagarika. Ejo rero hari ahandi nakurikiye kuri OTFM, hari ibiganiro bijya bicaho nabyo nkumva nkeneye kubimenya by'abantu nabo b'abapingari. Ejo rero nyuma yabo naje kumva umuntu witwa Ngarambe n'abantu be baje bakoranaga mu mbabazi ko narondogoye, noneho numva batanga adresse yaho kwa Ndamanye. Ubwo rero
kuko ntabona umwanya wo kujya mu nkuru nziza kandi nkaba nkurikirana hafi ku bitangazamakuru. Nifuje ko duterana namwe ubundi Imana iduhamye. Icyarire muze tuza kabisa aho ngaho ubwe neza. Yesu nashimwe. Amen. Amina. Nanjye nikamusenga Imana Maraki. Itorero ngaho umurimo w'ibiro bikomeza ifuruka i Kayonza. Ubu numve mu by'uyu musaza nabwo ibintu byaraje birahagarika. Ikora singiro ndi hano ku Kimisagara ariko maze iminsi mbumva kandi nkumva bimereye neza. Hari ibintu nazaga ntekereza nkageraho ko byari byarasinziye gusa naho ubwo ngubwo byatunze urutoki n'abantu bagize ishuki numva ni byiza. Ndakurikirana cyane mu gitondo ndimo mbakurikira mfungana n'isaha naje kubasura kandi no kwifatanya namwe atari ukureba hirya no hino. Imana iduhamishe. Yesu ashimwe. Kwa Ivarijoro Emmanuel yasanze mu murenge wa Ndwa. Kuva kera namenye ubwenge nakiraga kiza mu itorero rya ADEPR. Igihe kinini rero kirashize ariko hashize nk'imyaka 3 ndimo ntekereza kuba namenya icyiza kiruta ikindi. Rero umusibe ejo nibwo numvishe kuri radiyo ijwi ryawe muzeye narakumvishe. Rero ngeze aha ndavuga ubanza nayobye ariko nkumvishe numva nibyo. Rero kuza uyu munsi ngewe n'ahandi hose ndimo ndashakisha ukuri. Ndi hano ku ntego yo gushaka ukuri. Haleluya. Amina. Uwimana Donata naturutse mu Gasyata nabishyize mu nama ubu rero nkaba mfite hano bene data turametse cyangwa ese usengera kuko mugiye gusengera mu Kagarama amfashije ukambwira gusengera tukajya arangije arambwira uti rero njyewe nsengera mu mujyi niba ufite gahunda ubyibuze tugirane rwose. Ndabwira ati rwose ngiye gukora ibishoboka byose tukaza aho nkorera tuba twafunze dufunga saa 3 tugomba gufungura saa 8. Ndabwira ati ngiye gukora ibishoboka tugenda buri undi yitegura vuba vuba. Arambwira uti rwose mbabarira ubanguke kandi nta n'ahandi hantu nzongera gusengera pe ni heza cyane. Nanjye rwose nkiza nkigera naje ndi mu mbaraga kabisa. Nta n'ahandi hantu nzongera gusengera najyanye nawe wasiba utasiba nzajya aho murakoze cyane. Amazina nitwa Ntiyabose Emmanuel. Murakoze. Haleluya. Amen. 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 Kristo. Amazina yanjye nitwa Niga Bagenzi. Sanzwe nkorera umurimo muri ADEPR. Ndi n'umuririmbyi. Amina. Nishimiye kubana nawe. Nanjye Wigara Frere turabana. Numvise ko afite igitekerezo cyo kuza gusenga. Nkunda gusenga cyane. Imana idufasha. Ndetse n'umwuka wera rimwe na rimwe tujya tuza. Amen. Ntabwo ari ukubeshya. Kristo ni mwiza. Rero kubera hano hantu nabonye ari heza nanjye bino bintu ni byiza. Imana yagize neza. Rero kwibutsa ihema nanjye nifuje kujya neranyana nawe uko mbishoboye uko Kristo azajya anshoboza ndetse n'intege zanjye zose ibirenze ibyo.
Haleluya. Kandi Akaringanire Emmanuel abandi bavutse bwa kabiri bwo kumenya ubutumwa bwiza. Aba rero yewe ni mushyashya hano ariko ubutumwa bwiza maze imyaka 2 bose. Ubundi ubutumwa bwiza twatangiye dukorera umurimo ni mu karere mu Mutara. Ubutumwa bwiza rero nk'uko bugenda bugera kuri bose nanjye bwangezeho bugeraho buntunguye ariko ndabwakira bundimo neza. Nkaba rero Perezidansi ariwe twateraniraga hamwe akajya ambwira ko batangura abandi bavandimwe ariko nkabura umwanya wo kuhagera, ariko nkaba afite icyifuzo cyo kuzahagera. Ndashima Imana ko ibasha kuhangeza nkaba mbamenye nk'umuryango nk'abavandimwe banjye. Ibindi Imana ikomeze kuduha umugisha. Ubu rero hano ni Yesu ashimwe bene data. Ubeye twese ni bene data. Hari umugabo rwose ukunda kudusetsa kuri radiyo uti ni ukunyerera mu mata ugakubita umunwa mu buki. Bamwe arashidikanya yuko nta muntu uza aha ngaha ngo asubire yuko yaje. Ni bizo nabisigira kabisa. Utabaye mwiza kurushaho waba mubi kurushaho. Kuko hano nta kindi tuvuga uretse Kristo, kandi Kristo wabambwe. Uyu rero afite imbaraga zose n'ubushobozi bwose bwo guhindura umuntu, akamuvana mu mwijima amujyana mu mucyo, akamuvana mu rupfu amujyana mu bugingo. Uyu afite ububasha bwose bwo guhindura ya kamere y'ikinyamaswa ngo igahinduka kamere ifatanije n'iy'Imana. Uyu niwe ufite ubwo bubasha bwose. Ariko kandi utamwumviye uyu nguyu nanone uba mubi kurushaho. Utumviye uyu nguyu uhinduka kahebwe. Icyo ngo nicyo cyaha kitababarirwa. Yabyise gutuka umwuka wera. Ariko kandi iyo dusomye neza ibyanditswe dusanga n'ubundi uwo mwuka ngo ari nawe Mwana. Niyo mpamvu bamwise Belizebuli. Yababwiye ati mwebwe rero no mu gihe kizaza imbabazi zanyu ntazo kabisa. Ko uwagombye kubahesha imbabazi niwe muhinduye Satani. Niba umuhinduye Satani rero urumva ko nta mukiza wundi utegereje. Wari umukiza wawe umugize Satani. Urumva ko nta kundi. Ndanezerewe rero uyu munsi. Hari ijambo Pastor Venuste avuze ngo muri iyi si dufite umuruho. Muri iyi si huzuye umuruho. Byemera ko numva akantu kajyanye no kuruhuka kandi naniwe. Nubwo muri iyi si harimo umuruho, ariko wari waruha kandi uruhutse. Burya iyo uruhutse mu mutima naho umubiri waruha nta kibazo, sibyo? Ariko uzaruhe mu mutima wumva. Naho waba uryamye ku buriri ugaramye neza kuri matera nziza, arya nziza ni iyi Dodoma. Matera ya Rwanda Fo mubanza utobora uteberamo. Ukaryama neza ariko kandi urushye mu mutima. Muri Gehinomu nubwo mufite idini ariko iwanyu ni Gehinomu, niyo maherezo yanyu. Noneho muzengurukijwe no gushakisha umuntu muzana ngo ayoboke idini yanyu.
iyo ayiyobotse rero abarusha kuba mu b'inshuro ebyiri kuba umwana wa Gehinomu. None se ubwo wagereranya idini n'isi kweli? Ntumva ko isi yobwe si afadhali kabisa. utarabatijwe baba barabatijwe umubatiza ari umwana n'inzu afite idini ahubwo kwaza tuvuge neza gutya umuate uko tuvuze isi umuate umuhakana Imana arusha kubaho neza umuntu w'umudini umupagani uwo niyikoroga wafite inzira imwe gahunda ye ni imwe, ariko uyu wo mu idini we ari kugendera mu nzira ebyiri icyarimwe. Urumva atavunitse cyane? Uyu ntabwo ndababwiza ukuri, idini ni ribi cyane kurenza ibintu byose, kurenza isi. None se Yesu aravuga ati umucyo w'umubiri ni ijisho, sibyo? None niba ijisho ryawe ripfuye, urumva ko n'umubiri wawe wose uri mu mwijima. Noneho yongeraho kandi kantu aravuga ati none umucyo ubarimo uramutse ubaye umwijima, mwumva uwo mwijima waba ungana iki? Nimwumva ko abanyedini aribo mu mwijima, bari mu mwijima w'icuraburindi kurenza aba bandi batazi Imana. Ngo n'ibihano byabo bariya bizaba biciriritse ukuntu. Ariko umunyedini, si byo Yesu yabwiraga abanyedini n'abafarisayo ati iyo ntazi nta kibazo mwari kuba mufite, ariko noneho naraje sasa kandi mwanyumvise, nubwo mudashaka kunyizera ariko mwumvise. Ubwo mwumvise rero mufite akaga kabisa. Mujye mureka tuze duhure dutya twinezererwe gusa, duserebure, duhane ubuhamya, dushimire Imana yatugize abo turiho. Ubu nta mitwaro, nta bintu byo kwikanga ngo ye baba ngo hano nta ucungisha undi jisho, hano nta ucungisha undi jisho. Buri wese azi impamvu imuzanye aha ngaha. Ukuruwe n'ubutumwa bwiza, ngwino userebure, ngwino uryoherwe. Ubutumwa buraguha umudendezo, uraryoha, genda ushimira Imana tu. Ariko mu idini murerebana ku kijisho, buriya kanaka ntumubone kuri utekereza ubwo muri mu nzu y'Imana. Iyihe nzu y'Imana? Imana ishimwe rero kubera ko yongeye kuduha akanya keza ko kongera guhurira muri iyi gahunda y'amateraniro y'abana b'Imana. Mugubwe neza, dusangire ibyiza Imana duteganyirije. Murabizi hano twebwe ntabwo tugira gahunda, mushobora gutungurwa abantu muteranye natwe ariko bwa mbere. Nimwikange ngo mubone yuko wenda twarengereye cyangwa se dufite akajagari kenshi, ariko nyine ni n'akajagari kuko ni mu rugo. Hano ni mu rugo. Umwana kabisa bafite umudendezo kuvuga ijambo kandi ntawe uri muhaye. Nari natamuye yuko ndabona ataraza, rero bavuze ati ariko rero hano nahakunze, hari umudendezo. Ariko hari igihe umudendezo ushaka kurengaho umudendezo w'abana ni uw'abana tu. Kandi umwana nawe niyo yarengeje nyine umudendezo ntarabibona tu uko yagize. Yiruka n'ibyondo byose yuriye ku ntebe, nabo be hari igihe areba akavuga ati ibi ntabwo ari byo kabisa. Turi iwacu rero, turi kwa papa, turi hano twese dushagaye umwami wacu. Niwe tuvuga, niwe twamamaza, nta kindi tuvuga aha ngaha uretse Yesu Kristo.
nta kintu uzumva mbese niba uje aribwo bwa mbere uzarinda uva hano utumvise ikindi uretse Yesu Kristo kuko niwe mwami. Reka nsubize umuyobozi wa gahunda hanyuma aduhe ijambo nyine dusangire ijambo uko umwuka tuyobora. Nakoze cyane kandi ndatekereza ko buri muntu wese amaze kwiyumva ko ari mu rugo. Abagize aho hezwa yaba umushyitsi waje uyu munsi nugira ngo hari ibyacu hari n'ibyawe. Ubu twese byabaye ibyacu. Wiyumvemo ko nawe ari ibyawe. N'ingaruka gakeya bagaruka kuri ijambo pastor aravuze ngo ni umudendezo bari gukaba mwinshi agenda, ariko hari n'icyo makana. Umudendezo n'uwo duteranye gutya dutandukanye turi mu rugero rutari rumwe tugenda dusubirana. Noneho rero niba turi mu rugero rutari rumwe, ibyo wamenye wowe ntabwo biguha kubuza utaramenya kumva. Turatuza twese kugira ngo twumve ntihabeho derangement. Wa mudendezo tuvuga ni umudendezo wo guhagarara hano ukaza kugira icyo twungura, wagira icyo twungura abandi bagatega ugutwi kugira ngo babashe kumva, abataramenya babashe kumenya. Ushize hari ahantu naherekeje bajya gushyingura muri kiliziya, padiri arababwira ati mbareba atufite telefone ufite telefone ayifunge kuko ahangaha turi mu nzu y'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo bafunze telefone n'abantu bahari baba bateze ugutwi gusa bariho bumva ikivugirwa aho ngaho. Noneho rero twebwe turuta padiri turiho turavuga Yesu wapfuye akazuka, kandi umuntu wese akeneye kumva ubwo butumwa. Rero nujya kuganira na mugenzi wawe uraba wicira, nubwo wowe ntacyo uhomberwa, ariko uricira uwakumvise. Icyiza nuko dutega ugutwi twese tukajyana mu buryo umwe kugira ngo tubashe kumva neza. Haleluya. Nukuri tugira ituze mu nzu y'Imana, kandi niba hari icyo nzi kurusha abandi ni byiza, ariko reka n'undi abashe kumva. Uko tuganira niko abandi babasha kugera kuva mu mwanya barimo gutega ugutwi ngo bumve ikiriho kivuga. Ni byiza rero kugenda n'abana ba data kandi bafite gahunda, kuko umwana mu rugo arangwa n'ikinyabupfura. Yego Yesu kandi abumvisha. Reka n'ubundi tugiye gutanga akanya ko kugira ngo buri muntu wese atambuze ikimuri. Ariko hari indirimbo navuze tufatanya tukaririmba. Nuko Mose yamanitse inzoka ku giti abarengeye bakayireba. Jerome amaze no kutubwira kandi Jerome ubanza wo muri yakara. Yesu ashimwe. Nuko pasiteri abivuze, ntabwo waba uri mu nzu y'Imana ngo buri icyo uvuga. Reka dusabe ijambo ry'Imana. Dusome muri Yeremiya igice cyaho cya mbere umurongo wa 10. Dore ngushyiriyeho umurongo wa 10 dore ngushyiriyeho umurongo wa 11. Ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, Yeremiya we uruzi iki? Maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi. Maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisoze. Amen. maze Uwiteka aramubwira ati waroye neza
kuko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo risohoze. some no muri Petero wa kabiri ibice byaho 3 rere ku murongo wa mbere. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice 3 ku murongo wa mbere haragira hati: bakundwa, uru ni rwo rwandiko rwa kabiri mbandikiye. Muri izo zombi imigambi yanjye yari yo gukangura imitima yanyu itarimo uburiganya, bibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera, mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we mukiza mwabwiwe n'intumwa zabatumweho. Mubanze kumenya iki, yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi bakobana, bakurikiza irari ryabo, babaza bati isezerano ryo kuza kwe ririhe? Kuhereye aho basogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye ku kuremwa kw'isi. Nuko biyibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose, n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo kubw'ijambo ry'Imana. Amen. Yesu nashimwe cyane. Mwari munkumbuye ariko nanjye nari mbakumbuye. Rero bene data, uyu munsi numvaga nshaka kubaganiriza ku ijambo rivuga ngo Imana ifitanye gahunda n'ijambo yabavuzeho. Haleluya. Iyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Rero byabaye ngombwa yuko Yeremiya abibwirwa, nuko Uwiteka aramubwira ati waroye neza uburyo sohoza ijambo ryanjye nkaririnda. Mu ndimi z'amahanga nko mu Kirundi ho hari wigeze kumbwira yuko ngo bavuga ngo ni ukuri taramira. Ariko uyu munsi natwe hari iby'Imana yatuvuzeho kandi dufite ibyiringiro yuko igomba no kubisohoza. Haleluya. Hari igihe kijya kigera umuntu akajya mu buzima bukomeye cyangwa se akanyura mu ntambara nyinshi, kuko urebye na Yeremiya yahanuye mu bihe byari bikomeye. Muribuka ko Abayisiraheli bari mu bunyage, ariko noneho Imana iza kumutuma, ariko abanza kugira ubwoba akavuga ati jewe ndabona ahantu ushaka kuntuma bikomeye. Bijya bibaho natwe mu buzima. Ubu nka pasiteri nshobora kubwira ati fungura umurimo nk'uko bamwe bajya babivuga i Bugande, agatuma nka Faranswa, byaba byoroshye yabikora. Nshobora no kugera Kenya akabikora, ariko byakomera cyane abwiye Faranswa ngo jyaho muri karitsiye uvukamo ho wavuye ahantu bakuzi, aho niho byamugora cyane. Hahandi yize primaire, hahandi yaragiriye inka, aho kugira ngo byamugora nawe. Na Yeremiya rero niko byagenze, nawe yaragiye. Noneho Uwiteka muha gahunda, ariko aravuga ati kwanza ndi n'umwana. Arongera aramubwira ati kandi abantu urabona ahantu binkomereye nuko urashaka kuntuma muri bene wacu, kandi bene wacu urabizi neza ko ari abantu batagonda ijosi. Uwiteka aramubwira nti ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Amina. Hari igihe rero bijya bitubaho washingwa gahunda runaka, ariko wajya muri bene wanyu bakuzi. Impamvu bitwa yuko bakuzi nuko watobye ibyondo bakureba, uhonesha bakureba, ariko mu by'ukuri navuga yuko baba batakuzi nubwo bibwira ngo barakuzi. Ubundi hari ijambo bita ngo housing, narimenya yuko uwo mwaduko w'amatelefone aje. Ubundi narisomaga muri dictionnaire bisanzwe kubera ko njye nkize mu Cyongereza, nkabona ijambo housing, ariko noneho ndyumva neza amatelefone aje. Ariko nagira ngo ngutangarize yuko ntago baba batuza, ahubwo baba bazi housing. Haleluya. Amina. Hari igihe batwibeshyaho ariko bazi housing gusa, ariko ikiri imbere yacu batakizi. Yeremiya rero
nawe aza kuza guhura n'izo ngorane, ariko aza guhumurizwa. Uwiteka avuga ririya jambo, umuhanuzi aravuga ati gendinda ijambo ryanjye. Ubu rero natwe turi hano dufite ijambo twibitseho kandi twizeye yuko Uwiteka azaririnda icyo yatuvuzeho kigasohora byanga byakora. Haleluya. Mu Kinyarwanda baravuga ngo aho kwicara ku mutogoto w'inkono wakwicara ku ijambo rya nyirayo. Ariya mafiriti ari gutogota ntacyo byakumarira nyirayo mutandukanye. Haleluya. Nta kintu yakubwiye nushake warukarumiye, ariko iyo yakubwiye akantu mufite courage. Natwe rero dufite ibyiringiro bizima. Abayuda, hari ijambo nkunda cyane riri mu Baroma 3:1 rivuga ngo icyo abayuda barusha abandi iki, noneho bagasubiza bati babarusha mu buryo bwose kandi babita ibyasezeranyijwe. Natwe rero dufite icyo dufite nuko tubitse ibyasezeranyijwe. Haleluya. Ndibuka kera mu mateka y'u Rwanda bajyaga batwigisha uburyo habagaho umuntu witwaga umutabazi cyangwa umucengezi. Yabaga ari umuntu ubanza kujya gutata, babanzaga kwanza kuraguriza urugamba, bakavuga ati urugamba, umwami akaruraguriza akazana abantu bitaga biru n'abapfumu b'ibwami, bamara kukonfirima yuko imbere ari amahoro, urugamba rugatangira. Ariko barwanaga ari ucitse akaguru, ariko yabaga agifite imbaraga avuga ati intsinzi irahari tu. Ariko twebwe nagira ngo mbabwire yuko atari indagu twaragurije, ahubwo ni ibyiringiro bizima dufite kubera ko Imana yatuvuzeho, kandi ibyo byiringiro bizima tukaba tubifite. Twebwe ntabwo ari indagu z'abami bakoreshaga, ahubwo twe dufite ijambo tubitse kandi n'ibyiringiro bizima yuko Imana itajya yivuguruza. Haleluya. Haleluya. Noneho kuri ririya jambo dusozerejeho, Petero nawe yongera kwandika ruriya rwandiko, aravuga ati nagira ngo mbibutse. Ntabwo ari ukugira ngo mbibutse kugira ngo mushinge amakoperative ahinga amashu cyangwa ibihumyo, ahubwo ndagira ngo mbibutse yuko hari amagambo meza yavuzwe n'abahanuzi ba kera kandi amagambo yera. Natwe rero ntabwo twabyirengagiza ngo mbega ngo twirengagize yuko hari amagambo meza yavuzwe n'abahanuzi. Turacyari muri rya jambo rivuga ngo Imana ifitanye gahunda n'ijambo yabavuze. Ntabwo ijya ibasha kwivuguruza. No mu Baheburayo 6:13 baravuga ngo hari ibintu idashobora kubeshyeramo mu ndahiro, kuko ngo ntabwo iyo yirahira uyiruta ko ntawe yiruta, ahubwo ntabwo ijya yivuguruza. Ariko iki gitondo shimishijwe nuko turi kuri porogaramu ivuga ngo yaravuze kandi ntabwo ishobora gusubira inyuma. Haleluya. Ati hari abahanuzi bera ba kera bavuze amagambo akomeye, ariko nanone ntimwibagize yuko hazaza n'abakobanyi babakoba bakurikije irari ryabo. N'ubu ngubu barateye, uravuga ubuntu bakavuga ati dore ba bandi bakora ibyaha, dore ba bantu bakura abantu mu gakiza, ariko agakiza kabo bo nako bihaye. Ubundi iyo wihaye agakiza no kugatakaza nyine uragatakaza, kuko iyo wakihaye ninyine karagucika kakagenda, kuko ni uba warakihaye. Ariko dushima Imana ko twebwe katigeze, ntabwo twakihaye, ahubwo twe twaragahawe. Haleluya. Hazaza abakobanyi babakoba bakurikiza irari ryabo, ariko abo ntabwo badutera ubwoba kubera ko Imana doko ngo Luka niwe wabivuze neza ngo hahirwa uwizeye ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Twebwe ijambo turi ku ijambo Imana yatuvuzeho. Rero Imana ikomeze ibongerera imigisha. Turi kumwe. Pasiteri yarantunguye, ariko umugenzi ujya mu ijuru ntiyabura icyo abwira bagenzi be bene data. Murakoze. Murakoze cyane rero. Uyu muntu muri ubu yatunguye. Murumva yatunguwe. Navuze ngo bamutunguye, ariko ntabwo yigeze atunguwe. Imana nyine kugira ngo irisohoze, kandi yararisohoze kuko icyo yatuvuzeho cyarasohoye. Niyo mpamvu iyo kiba kitarasohora tuba turiho tuvuga ngo dutegereje kuzahindurwa abera, ariko ubu tuba tuvuga ngo turi abera.
kuko icyo Imana yatuvuzeho cyagize gute cyarasohoye. Haleluya, cyarasohoye. Ubu nyine Kristo muri twebwe, Kristo ni uwera, natwe rero turi abera. Imana ishinga ko yarize ijambo ryayo ikagera gute ikarisohoza. Haleluya, turabyina intsinzi ya Data yaranesheje, yaratsinze. Urakaza gukora se uri turwanya intambara yerekana yararwaniye. Urayizi? Nayizi? Inyabihanga yararwaniye, yaratsinze, yaratesheje, turwanira intambara. Inyabihanga yararwaniye, Yehova yararwaniye, yaratsinze, yaratesheje, turwanira intambara. Yesu yaratsinze, yararwanya, aratsinda, twitwa abatsindishijwe. Haleluya. Iyo wiswe utsindishirijwe ni ukuvuga ntacyo wakoze, bakaguhamagara atakira. Rero twaraherejwe, twitwa rero batsindishirijwe. Ni ukuvuga ngo turi mu mahoro ya Kristo watsinze. Gute? aravuga ngo yaratsinze akongera ngo yaranesheje araturwanira kandi yaranesheje aranatsinda arongera yararwanye aratsinda aranesha turwanira intambara aturinda wabo araturwanira yaranesheje yaratsinze kandi araturwanira none se yaratsinze kandi arongera noneho ntitubihindura sasa uko byumva. Wowe urabyumva yararwanye uretse tugenda yararwanye yaratsinze yaranesheje. None se ushaka niki ishyira aho ngaho y'uburyo izo ntambara ni intambara yo kwizera. Wikwirirwa ubishyira ahandi rero uko babyumvise. Ikibazo ni ukuyiririmba utayumva naho nta kibazo kirimo, aho kuyiririmba uwo muganda utayumva byo ni ikibazo, ariko kuyumva intambara uraziziza nizo yaranesheje rwose. Haleluya, amina. Twagiye tugiye kujya muri wa mwanya ako ngako wari ufite mu kanya, uraza kutubwira ugacurukure hano ugashyira mu cyerekezo ushaka, kuko ikiduteranyije hano kugira ngo cya kindi uriho wumva aho ngaho ugishyira aha ngaha, noneho uriya wakigoretse wowe ukigorore niwe tuvuge kimwe umwanya mu kanya uraje. 169 abantu bavuga iririmba ukibaza kandi ukabona babyinnye banezerewe, ariko mu kanya bagahita bajya mu cyumba Imana ikabari. Noneho ubwo ahise abona agakiza, kuko agakiza aragakura mu kuba yabwira mugenzi we ngo Imana imbabarire. Abayobora igice cya 9 ati amaraso atabwiye n'abaho kubabarirwa ibyaha. Wowe uti nanjye ndavuga amagambo. Ibaze Imana itanze inzira y'agakiza, wowe uhise nawe urema iyawe. Ni ukuvuga ngo kuva bakera babwirwa bamanukira inzoka kugira ngo babarememo kwizera ko ari gushika kutarahishurwa, Imana yagira ngo nibura babone ko bakizwa n'imbaraga z'Imana, badakizwa n'ibyo bakora ari ubuntu gusa. Ariko ntibigeze bemera, kuko baravuga ati ureba uriya muringa w'inzoka umanitse arakira. Bamwe barabyanga, uwabyanze agapfa, urebyeho agakira. Ufite bisa nkaho Imana yabitse Adamu rwa ruhu
none Adamu ahita agerekaho n'ibicucu. Imana iramwambitse irangije nawe yizanira ibindi ariyambika. No kuvuga ngo icyo bamwambitse mbere ntacyo byari bimaze. Iyo bimugirira umumaro niyo gushaka ibindi. Kandi yamaze kuhambirwa n'ubu rero Imana ibana mu isezerano rya kera ibizana muri shyashya kugira ngo hari abantu babashe kureba. Icyo gituma ubutumwa bwiza bwa Yohana 3:14 ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu agiye kubibutsa muri bimwe byakorwaga muri kiriya gihe, nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu kugira ngo abayizera niko umwana w'umuntu akwiye kumanika kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Umurongo wa 18 ngo utamwizera ngo maze gucirwaho iteka. Ariko inyange ryo barihinyura bavuga ngo natwe tuzishakira yacu nzira. Bahimba inzira yabo yo gukiranuka basuzugura inzira y'Imana, noneho kandi babihindura agakiza. Aho niho Mose yageze mu Baroma igice cya 10 abwira bene bati bafite ishyaka ry'Imana ariko tukamubeshya. Ngo kuko batigeze bamenya gukiranuka kw'Imana. Ngo basuzugura gukiranuka kw'Imana bihangira gukiranuka kwabo. Nuko Imana yababaraga mu mategeko bahoze ngo bimwe Mose yari arimwo, noneho bo bakanga barwana basubira mu mategeko. Uyu munsi wa none nicyo kibazo gihari. Uyu munsi wa none abantu baraterana, isengero ni nyinshi, abakristo ni 99%, ariko kugeza uyu munsi wa none ntabwo bemera icyo Imana yakoze. Bariho barashaka icyo bonyine bazagira gute bazakora, kuko bazi ko kujya mu ijuru ari cyo wakoze. Bazi yuko kujya mu ijuru, noneho ntibigeze basobanukirwa kamere yabo, kuko kamere yabo ni amategeko. Kandi amategeko ni igiti kibi cyuba mu muntu. Iki giti kibi nubwo wakigira utari gishobora kuba cyiza. Kristo yabonye yemera kugira ngo atange impongano y'umunyabyaha, umunyabyaha ahinduke uwera, ko yatangiwe ikiguzi, yatangiwe icyo yasabwaga. Noneho baramaze kugitanga, abantu ntibabyemera kuko bitavuye mu maboko yabo, barashaka ibiturutse mu maboko yabo kandi barananiwe. Barananiwe iby'Imana yakoze, barananiwe kugendera mu nzira Imana yabaciriye, ahubwo bariho barashaka inzira yabo bicira ubwabo. Niko gusuzugura uko Imana, bariho barashaka gukiranuka kwabo kugira ngo binjire mu ijuru. Yageze hariya gusomera mbabwi bwo mu ijuru bigishwamo imbaraga. Akaba hasi agakora icyuya kikaza, ubwami bwo mu ijuru bigishwamo imbaraga. Nyamara izi imbaraga ubwami bw'Imana bugishwamo, izi mbaraga twinjirana mu bwami bw'Imana, ni ukwizera, ni ukumenya neza, ukizera icyo Imana yakoze, ukagendera mu nzira yaguciriye. Ni imbaraga zidasanzwe, nicyo gituma twicaye tungana gutya. Iyo biza kuba ibyoroshye tuba turi igihogere natwe turi benshi, ariko kuko kucyumva ntabwo byoroshye, keretse uw'Imana yahishuriye. Haleluya. Kujya mu ijuru rero ni imbaraga. Kumva iki ngiki tuvuga ni imbaraga. Rero ndashaka kubabwira ngo iri joro turiho tujyamo ntabwo rikorera, ntabwo turikorera, turahabwa, twarahabwa. Abashaka kurikorera bazarinda bapfa bataribonye, ariko abaciriye bazajyamo, kuko nyiraryo ni uritanga. Naza akambwira ngo nindimbuke, niho bizaba bireba. Ubwo yarambwiye ngo niba yaratanze Yesu, ngo Yesu niwe uzanciraho iteka, kandi niwe wamfiriye. Ubu se azazanciraho iteka kandi niwe wamfiriye. Kandi urumwe nawe. Bizajyanye nawe kubera ikimenyetso kuko ari nawe n'ukuri. Rero uko ari nanjye n'ukuri, kuko urupfu rwe twari turusangiye. Twasangiye gupfa kwe. Niba twarasangiye gupfa kwe rero twari duteranijwe. Niba twarateranijwe ninde uzadutandukanya? Ntawe ushobora kudutandukanya. Ubu ni ukuvuga ngo nibereye muri we nawe ari muri njye. Niyo bavuze ngo uramutse urinzutse ngo na Yesu muzajyana. Ubwo twajyana nyine ntabwo yasigara. Uko ni ukuri. Twaba turi kumwe ntabwo yasigara. Ubwo se yaba yarapfiriye iki? Niba yarapfiriye ubusa sava, narimbuka nanjye nzarimbuka. Ariko niba ari ndiho,
haleluya. Niba azahoraho nanjye nzahoraho. Amina. Niba yicaye iburyo bwa data, tukaba twicaranye iburyo bwa data, ninde uzamvana mu ruhande rw'ukuboko kwa data? Nta n'umwe, kuko turi kumwe. Imana ishinzwe. Tugiye gutanga akanya k'umudendezo ku muntu wese wicaye hano, kugira ngo adusangize ikimwuzuye, kugira ngo iri teraniro ribe ryuzuye, ribe rishyitse, nuko tugiye gusanga. Ni mwene data Jerome watumye nshaka kuvuga. Ntabwo hashize igihe kirekire natekerezaga ko Yesu kubera imbaraga afite cyangwa yari afite z'ubumana bwari muri we, numvaga ko hari ukuntu yabigenje mu kiriya gihe cyo gupfa. Numvaga ko yapfanye na za mbaraga, hari icyo za mbaraga zamufasha. Ariko nyuma nanone za gutekereza, numva mu ndirimbo bavuga ko yabize ibyuya by'amaraso. Ndabyimashini, ni gute umuntu abira ibyuya by'amaraso? Numva ubwo buremere, numva ko ari ibintu sinzi nimba ibyuya by'amaraso murabyumva. Ubwo sasa mbakomveki yuko yapfuye kuko za mbaraga z'ubumana icyo gihe zari zamuvuye. Yarapfuye kabisa, yarumvishije. Sasa rero uko gupfa nanone pasiteri akigisha ko uwapfuye ntabwo ari we wazutse, kuko uwapfuye nyine yari yapfuye. Aho ngo nanone harankumvika, ndavuga nti yarapfuye kabisa, yararangiye. Ntabwo numvaga ko Imana yapfa neza, nubwo ndi umukristo, nubwo ntakana imbaraga z'Imana, ariko numvaga ko ziriya mbaraga zamufashe z'ubumana, byanze bikunze numvaga ko zamufashije. Ariko bene data, niba hari n'undi ubishidikanyaho ko yapfuye, yarapfuye ararangira agerayo, arahura nk'abandi bose, hazuka uwundi mushyashya. Noneho ibingibi Jerome avuze, amasezerano dufite cyangwa se ngo ijambo yavuze izarisohoza, tujye twumva ko izanarisohoza koko. Nimba hari n'ufite akantu ko gushidikanyaho, urabona ngo ibintu by'amasezerano, ngo hari abafite amasezerano menshi. Hano hanze amadini avuga amasezerano menshi. Hari umuntu ushobora kumva ayo masezerano akumva ko ari amasezerano wenda y'umugabo, y'umwana, bya bindi. Ariko twebwe amasezerano dufite, ijambo isezerano rya mbere nuko nzabona ubugingo buhoraho. Rero nimba ushidikanya, wicara ugashidikanya kuko ubugingo buhoraho, wenda ngo hari igihe ushaka utazabubona, bagenzi njyewe isezerano nari rifashe ubugingo buhoraho ndabufite. Byo gushidikanya nko kuntu nashidikanyaga ku kiriya gikorwa cya Yesu, ubungubu kabisa byaravuyeho. Noneho Jerome arabishimangira, pastor nawe agize nawe arongera nanone arabishimangira, sinzi ijambo avuze none aha mu kanya. Niba Yesu yarapfuye, nanjye aha, niba yarazutse, wavuze ngo narimbuka, reka mbabwire, ubwo narimbuka nanjye nzarimbuke, narimbuka nanjye nzarimbuke, ndabyemeye. Ariko nimba yarapfuye akazuka, ubugingo nimba atagipfuye ukundi, ubwo se njye naba ndi gupfa gute? Se birashoboka se? Hari ibintu burya bidashoboka. Naho ubundi umuntu wumva ngo amasezerano akumvamo ayo ashaka yose agiye ry'ingenzi, n'ubwo bugingo buhoraho yadusezeranyije kandi tukatubwira. Ubu bwakira ntabwakira, utabwakira ubwo azakomeza azerere impaka. Noneho hari n'ikindi, hari ikindi kintu abantu bavuga ngo abanyabuntu, ukumva ashaka gufata abanyabungiye, nicarana nawe gutya ku ruhande mu kazi buri gihe, mba ndi kumwe nawe, umuntu utumva iby'ubu. Nashatse gushyiraho imbaraga zanjye za kimuntu kugira ngo mwumvishe, birangasanga no kubw'ubuntu bw'Imana gusa nibwo buzatuma nawe asobanukire, ndamwihorera. Ariko amfata nk'umuntu wavuye mu yindi si. Sasa rero n'ubundi mugenzi wawe nagufata nk'umuntu wibera mu yindi si, uzamubwate, ariko ntabwo bitangaje. Itandukaniro ryanjye nawe, twese dusoma Bibiliya, twese tujya gusenga, twese duhorana Imana mu kanwa. Ariko itandukaniro ryanjye nawe, nge unyita umunyabuntu, yewe
impamvu ndi umunyabuntu ari naryo tandukaniro ryanjye nawe ni uko nzajya mu ijuru ku buntu. Nabonye ubugingo buhoraho ku buntu, ariko wowe uzajyayo ku bikorwa byawe, uzajyayo ku bw'ayo masezerano bagusezeranije, uzajyayo gute. Niryo tandukaniro ry'abanyabuntu n'abandi. Naho ubundi ntabwo abanyabuntu ari abantu bavuye ku yindi si, twese turi ku isi imwe, tuvuga Bible kimwe, twese dusenga Imana. Ariko itandukaniro niwumva byamuyobeye kwitandukanya, donc gutandukanya ubuntu n'ibyiwe byakora, zambwatituza twese turi ahangaha ku isi imwe, ntabwo ngenda uwo ku yindi si. Itandukaniro gusa nuko ngewe ijuru rifite ubuntu. Ikindi twebwe turabijuru, sibyo? Nubwo umwuka turimwo, nabwo umubiri turimwo uri mu isi, ariko umwuka turimo ni uw'ijuru. Haleluya. Amen. Mpagaritswe hano ikintu kimwe gusa, ariko nicaye icyo ngiye gusoma hano mu byanditswe. Nanjye rwose nta minota 5 neza, kuko nzi ko hano hari abantu nanjye nshaka kumva cyane. Reka nsome 9:25. Mwishuri rwenye naho ngiye gusoma 9:25. Nawe arabasubiza ati, niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, ni uko nari impumyi none nkaba ndeba. Ubundi abantu bigora muri byinshi, nk'uko Yesu yabwiye Marita, uriganyira wirushya wigora muri byinshi, ngombwa ni kimwe cyonyine. Ndagira ngo mbwire bene data muri hano mwese, mbasuhuza mu izina ry'Umwami Yesu, babwira nti ngombwa ni kimwe. Kuko uzashaka kukubwira ko ari byinshi uzamwihorere, gusa icyo uzi ni uko ari kimwe, ni uko wari impumyi none ukaba ureba. Icyo kirahagije kandi kirakwiriye, kuko mu butumwa bwiza ni kimwe cyonyine, ubundi ntabwo ari byinshi. Iyo rero ushaka kubizanamo byinshi, niho usanga bamwe batangiye gucengezaho amarari yabo, ugasanga bamwe batangiye kuvuga ati muzane amafaranga turambikeho ibiganza tubasabire umugisha, handi bati muzane ibya 10 n'amaturo. Ruba byabaye byinshi, ntabwo kikiri kimwe. Yesu baramubajije ngo tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana. Urumva atari ikibazo bafite rwose. Tugire dute rwose ko twumva dushaka gukorera Imana, kandi tukaba dushaka dufite byinshi dushaka gukora. Tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana? Arabasubiza ati, umurimo w'Imana nguyu, ni uko mwizera uwo. Ubwo imirimo ni ingahe? Ngombwa ni kimwe. Ndagira ngo mubwire ngo guhera igihe isi yatangiriye kuzageza igihe izasoreza, ni ikintu kimwe cyonyine Imana igushakaho, ni ukwizera uwo yatumye. Nicyo kimwe, kandi nta zindi mpaka zindi zihari. Nk'uko nyine mu madini iyo uvuze kimwe, nyine ubwo urirukanwa, nyine ugasohorwa mu madini. Iyo uvuze ko ari kimwe, ubundi baba bashaka kuvuga ko ari byinshi. Ariko iyo uvuze kimwe, uhura n'intambara. Iyo uvuze kimwe, bakugira nk'iriya mpumyi. Iriya mpumyi rega yarahuye n'akaga. Ubundi wowe wahumutse, umuntu nkawe w'umunyabyaha tuzi naho wavukiye, wahumutse uti? Arababwira ati, ariko nahumura ari impumyi. Babaza n'ababyeyi bati, se uyu muntu koko yari impumyi, muzi ari impumyi? Ababyeyi nabo kuko batinyaga abanyedini, abandi tuvuga ko rwose ntidusobanura ibyo by'impumyi. Natwe turirukanwa mu isinagogi. Hari abantu baba bazi ukuri, ariko bakanga kukuvuga, bakaba birukanwa mu isinagogi tu. Ayo reka mbabwire,
ngewe nkimara kumenya Yesu mu butumwa bwiza nahise numva ashize amanga ndavuga nti ushaka munyirukane hahandi handi byose ni kimwe noneho naratombotse ndabivuga naratombotse ariko sinjye wivugishaga nari kabisa umwuka w'Imana yari yinjiye muri njye n'ubu ibintu navuze mu idini ntabwo wabisubishamo naravuze mera nk'umuntu nk'uko uzi robine nk'uko uzi ushobora gufata itiyo y'amazi ukayikatamo kabiri amazi yaratutubije ijambo riraza ryinshi n'ibyari byarihishe muri njye ntazi biravumbuka n'uba byaje noneho ntabwo nzi ko ari kimwe umuntu asabwa nkivuga icyo kimwe rero umuntu asabwa abo mu isinagogi barampagurukira atari ko turiya muntu yayobye ati nimucungire hafi kuko arimo aravuga nk'aba bandi bo kuri radiyo aravuga kumva sinkameye ko hari abantu babakubisa icyumbiza wa Faranswa na pasitoro sinkabimenye ubwo nkibivuga umudiyakoni wari wicaye aho ngaho mu iteraniro yuzuye uburakari mureba arasohoka abura uko abigenza aragaruka uwo nguwo ni twafatanyije kubwiriza amategeko yumvishe rero byahindutse ndimo mbwiriza umuntu ararakara arasohoka ajya kubwira abayobozi nabo bari bafashijwe ugakimara kubibabwira ati ati bya bintu batubwiraga dusanze atari nari navuze ni ndasanga uriya mwarimu mubwenge ubundi umwuka wuzuraga barabadayimoni wari wuzuye ko nabonaga wafashijwe reka ndekera hamwe n'imwe data ariko ngombwa ni kimwe gusa Yesu ashimwe bwari kimwe se hari ikindi aremba hitugaye nshimiye Imana nanone duhaye umwanya wo kuganira mperuka hano kuwa kane nanjye ndi mushya nitwa Niyobuhungiro Dota ndashimishijwe n'abantu bamwe na bamwe tubarijoro ndamuzi cyane muri ya myaka y'uruzerero twajaga tumuhuriramo arimo abiririmba nanjye nkabivuga n'umunwa nshimye Imana ko hari indirimbo tugiye kuririmba muri iyi minsi iyo abantu nk'abariya barimo bavuga ngo turashaka kumenya ukuri buriya haba hari ibintu bishyashya bigiye kuza rero ukuri ushaka kumenya nta kindi uraje kumenye gusa nanezerewe ikibazo ngira nuko ntajya ngaragaza amarangamutima yanjye cyane amarangamutima ahishe ariko ni byiza dusome rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 duhere kuri 14 rwa kabiri rw'Abakorinto 5:14 haravuga ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babe ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira icyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza nubwo ariko twatekerezaga Kristo ariko noneho ntitukimutekereza dutyo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya ibya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya amen biragoye kubona uhera gusa ubwo ari kimwe reka dukomeza tuvuge icyo Yesu uyu mwanditsi abitangiye neza ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata hari ibintu umenya ukaba utabyicarana biri mu bintu nkundira ubutumwa bwiza kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu yabumenye neza nuko adashobora guceceka ubwo uramutse ugiceceka ufite ubwoba haba kirimo akazi arumva neza rwose
kuko izi mbaraga ntabwo ushobora kwicara ngo wumve uratuje. Bwa mbere nkiri hariya hirya najyaga njya mu rusengero nkumva umuntu avuze ibintu nkumva nahita mpaguruka, ariko nkavuga nimpaguruka njye baranjugunya none. Ariko uru rukundo rwa Kristo iyo umaze kurwumva neza ntabwo ushobora gutuza, kuko hari ukuntu uba wumva umuntu wese yabimenya, kuko nicyo umuntu wese akeneye cyonyine. Amen. Ariko turazumye ngo yapfiriye bose, kandi ntabwo yapfuye kugira ngo bibe ari ibintu biri aho bidafite gahunda, ahubwo abo bantu yapfiriye bagomba gupfana nawe, ariko kandi ntibapfe gusa. Nakunze ijambo bashobora kuba ari pasiteri warivuze, rivuga ko wapfuye atari we wazutse. Igeze ndivuga ahantu barambwira ati ufite ba Yesu bangahe? Turatubwira none se niko tuwavutse wapfuye atari we wazutse. Ariko rero ndavuga nti nubwo bitangaje, kuko ngewe wazutse hari uko yari ameze, sinigeze mubona aca mu gikuta atarapfa, ariko amaze gupfa, amaze kuzuka yaciyemo baramubona. Ariko hari ibindi bisaba kubanza kumva. Uyu muntu wapfuye uru rupfu hanyuma akarupfira bose kugira ngo abe ariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo. Birasaba ko uru rupfu umuntu abanza akarunyuramo, kandi ntibibi by'amagambo gusa, ahubwo hakaba hariho ibihamya. Amen. Umuntu avuga ko ntabwo muri iki gihe hakenewe kubivuga gusa, hakenewe ibihamya. Hari ijambo ryitwa kwamamaza Yesu. Numvise byarateye cyane, Yesu niyamamare, Yesu niyamamare. Ariko ntekereza ko iki atari igihe cyo kwamamaza. Ntabwo ari igihe cyo kwamamaza. Ntabwo ntekereza ko iki ari igihe cyo kwamamaza Yesu, kuko abantu baramwamamaza. Iki ni igihe cyo kumuhamya. Kumuhamya icyo bivuze, ugomba kuba ufite ibimenyetso, ugomba kuba ufite proof. Kuko umuntu wita umuhamya mu rukiko ntabwo azaje kuvuga, uba waravuze hanyuma wakaza afite ibimenyetso ko ibyo wavuze ari ukuri. None ntekereza ko n'impamvu abantu benshi basa n'ababihunga nuko turacyabyamamaza, ariko hakenewe kubihamya ufite ibimenyetso, kandi ibyo bimenyetso si ibindi n'ubundi ni kimwe. Ntabwo ari ibintu byinshi, ni cya kindi n'ubundi kigomba kuba kiriho muri wowe. Amen. Ntabwo iki kimenyetso gikwiye kuba kiriho, kandi ntabwo bisaba ngo ubivuge, ahubwo byagombye kuba byivuga, kuko uwo nguwo uriho, ikintu kiriho. Umuntu ntabwo ukeneye kubwira umuntu ko ikintu kiriho. Umuntu afite ubushobozi bwo kumenya niba ikintu kiriho cyangwa cyapfuye. Ariko reka tuvuge ko wapfuye. Ngira menshi, ubundi mu busanzwe usingira menshi, ariko ntangiye kuvuga ibi ngibi sinjamenya havuye. Byatubanye byinshi muri twe, kandi ari kimwe. Kandi ari kimwe ariko Pawulo yigeze avuga ngo dufite byinshi twabivugaho, ariko hari igihe abantu batabyihanganira. Dufite byinshi byo kumuvugaho uyu nguyu. Hanyuma yapfiriye twese, ariko hari urupfu yagombaga gupfa kugira ngo abe yishyuye icyo Imana yari yavuze. Kuko dusubiye inyuma, umuntu yari yarapfuye ariko akomeza kubaho kandi apfuye. Bivuze ngo uru rupfu Adamu yapfuye atwokoje, ko bivuga uru rupfu yapfuye, hanyuma natwe tugahita turupfira muri we. Hari hakeneye umuntu uza kongera akarupfa kugira ngo abariho be kubaho ku bwabo.
kuko uru rupfu ntabwo ari urwo kugira usororo turi kuvuga hano. Uru ni urupfu rw'umwuka rwitwa gutandukana n'Imana no gutandukana n'aho umuntu akomoka, aho ukomoka kandi ni ku Mana nta handi. Igihe Imana yaremaga umuntu yamuhumekeye umwuka. Hanyuma urwo rupfu rero rwazanywe n'ikintu bita icyaha, kuko ingororano y'icyaha ni iki? Urwo rupfu rero tumaze kurupfa, hari hakenewe undi kugira ngo tubeho, kandi Imana ishimwe yarabonetse. Amen. Rero icyo cyaha cyatandukanije umuntu n'Imana, kigatuma umuntu aba hapfuye. Ariko biratangaje, biratangaje ko n'ubu tuvuga abantu baracyapfuye na bugingo n'ubu. Abantu bakagenda ariko bapfuye, umuntu akagenda apfuye, ariko Imana ishimwe ko ndabona hari ibyiringiro, hari ibyiringiro byo kuzuka, kuko ntabwo twaba twicaye hano tungana gutya tuvuga ngo twavuye mu idini hanyuma abantu bakomeze bapfuye. Umugambi w'Imana kuba turi aha ni ukugira ngo abantu bazuke. Amen. Kuko bakomeje bagapfa twicaye ntacyo twaba dutandukaniyeho na ba bandi n'ubundi tuba twarabiriye gusa. Ariko Imana ishimwe iyo yaje ikambara umubiri kugira ngo idupfire urwo rupfu, hanyuma tube turiho noneho, tutavuga ngo urabona hari ubwo byagenze cyangwa se hari ahandi byageze, binyuze muri we gusa, hanyuma akadusogongera urwo rupfu, hanyuma akarugotomera rwose, kugira ngo nagaruka muri twe aba afite ubuzima bwose bwuzuye atari igice, kugira ngo nitubaho tuvuga ngo tubayeho kubwe, tube tudafite igice na kimwe kitabayeho, ahubwo tube turiho mu buzima bwose. Ko yaravuze ngo naje ngo zibone ubugingo kandi bwinshi. Amen. Nkunda guhumuriza bene data iyo nagiye kurya njyasubirayo rimwe na rimwe muri bya dini ryacu, njyasubirayo nkagana, ariko se ndababwiye ko mu ijuru muzajya guhabwa ubugingo, ngo nta bugingo buba mu ijuru. Gute se tugomba gusengera iherezo ryiza? Reka nta bugingo buri mu ijuru. Ntabwo Imana ishimwe muri ijuru tuzahabwa ikamba ry'ubugingo gusa, kuko twakiriye ubugingo uyu munsi wa none, ubwo niwe bugingo bwacu. Ubwo tubufite rero nitugereyo bazaduha ikamba ko twabwaje. Amen. Iyo umuntu atarasobanukirwa ibyo yirirwa agira, aba afite uruzerero, yita iminsi y'uruzerero, kuko uzi kugikanyarira ugiye gusaba ibintu ufite, nta ruzerero rurenze urwo. Iyo nari ndimo abwira abantu, nkunda kuvuga utuntu nyine dusa n'uturi kumwe, abantu ntimuzongere kunsabira umugisha. Ati gute se? Kandi se ari imvugo y'abana b'Imana? Haza umugisha muba musabiye n'ubundi. Bibiri mbwira ngo Imana y'Umwami wacu ishimwe ko yaduhereye imigisha yose muri Kristo. Iyo musabira ni iyihe yindi? Unajyaga numva neza ari iyihe, ariko ikibazo nyine ntayo kuko ntibayisobanura. Ntabwo bayisobanura. Twabaga mu bintu cyangwa abantu baba mu bintu badashobora gusobanura, badafite ibimenyetso, ahubwo kubera ko babisanzwe bikaguma uko nguko. Ariko ibyo turimo si ibyo twasanzwe uko biri, bikomeza kuba ukuri ku nkingi z'imitima yacu. Amen. Kubera iki ntabwo ari ibyo twihara. Umuntu wavuze ngo ntabwo ari ibyo twihara, twarabihaye kandi uwabiduhaye arihagije. Rero uru rupfu yapfuye, yarupfiriye kugira ngo twebwe dupfane nawe, hanyuma ariko ntiduherane mu gituro nawe, ko tuzukane nawe. Amen. Niyo mpamvu ubuzima bwa mbere yo gupfa bugomba kuba butandukanye n'ubwa nyuma yo kuzuka. Bijya bikora nyine kumva umuntu avuga ngo ndakijijwe, ndi umwana w'Imana,
yarangiza yajya gusenga ngo urabizi Imana ko ni umunyabyaha. None narimo mbabwira nti ubundi iyo uvuze ngo ni umunyabyaha ubaye disqualified yo gusenga. Bivuga ngo ubundi ntuba wemerewe gusenga. Isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira. Iyo uvuze ngo ndi umunyabyaha, utangiye uvuga ngo urabizi ko ndi umunyabyaha, ntiturekeraho kuko ntabwo wemerewe gusenga. ikizira ntabwo Imana yaje. Ugomba kubanza ukaba ikindi kintu kugira ngo wemererwe gusenga. Icyo ngicyo rero nicyo twebwe tutagishakisha, kuko mu kuzuka kwe yazutse ari ugukiranuka kw'Imana, hanyuma twabazukanye nawe ntituri bibiri ahubwo turi kimwe, turi ugukiranuka kw'Imana. Bundi nyamuna bwa ntimukabeshere Yesu, ntabwo Yesu yikoreye ibyaha. Kuvuga ngo yikoreye ibyaha uri kumupfobya, biravuga ngo utarigeze kumenya icyaha yamuhimbye icyaha. Sibuze ngo yarabyikoreye, hari akantu kugabanyijeho. Kuba yarabaye cyo bivuze ko no gupfa yapfuye ari cyo, ariko kandi wapfuye siyo wazutse. Hapfuye icyaha hazuka gukiranuka. Hanyuma bazukanye nawe, ntabwo ubuzima twariho mbere bugomba kuba busa n'ubwa nyuma yo kuzuka. Hariho itandukaniro rikomeye ko twapfuye nyine turi muri we, kandi muri we yapfuye ari iki? Yabaye icyaha. Ubwo byose twari tuzingiye hamwe, ariko mu kuzukana none tuzukana nawe tuzingiwe muri we, kandi nk'uko ari ariko turi muri we. Nicyo gituma uhereye umunsi tudakwiye kugira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekereza, ariko siko tukimutekereza. Hariho aba professionals ko njya mbita mu gukuraho abantu imivumo karande. Njya mbibaza, uyu muntu umbwiye ko atarakira Yesu nta kibazo, arabyemera, ariko iyi mivumo yarenze urupfu rwa Yesu ikajya mu mva, karangiza ikazuka igihari. Iyo mivumo urumva wayifuzaho amagambo yawe yora ntabwo yashira, ntabwo yava, kuko kuvuka ubwa kabiri tuvuga bivuze ko hari uwapfuye ku cyo wari cyo bwa mbere, hanyuma ukabaho mu kindi. Kandi igisekuru cyanjye ntabwo kikiri aho navukiye muri Adamu wa mbere, oya, icyo gisekuru cyararangiye, kuko bigera baravuga ingeso y'umuntu irapfuye. Ibyo navukanye kwa Adamu byose byapfiriye muri Yesu. Niyo mpamvu njye mwita Rufa nkamwita na Omega. Ni iherezo ry'ubuzima bwa Adamu, akaba itangiriro ry'ubuzima bw'Imana. Hanyuma niba iherezo ry'ubuzima bwa Adamu birangirira muri we, winshakira mu ndwara z'iwacu kuko sinkibayo. Igisekuru cyanjye nujya kukibara ni Imana muri Yesu tugakurikiraho. Hanyuma karande Imana ifite niba ntazifite sinzi niba naravutseyo. Nkunda gutanga urugero, njye ndi muremure nka mama, avuga make nka data. Ibyo ntiwabihindura, niko nabisanga. Wese ndahavuga, none se bigende. None niba ushobora kuvuka ku babyeyi bawe ukavukana ibyo, noneho kuvuka ku Mana ntacyo umuntu avanayo. Kandi icyo nkunda abantu nyine bene wacu bajya batereka reka umuntu ashobora kubitakaza. Umuntu avuka rimwe bitagira ibya kabiri. Isano yo kuvuga kandi nta kintu ushobora kuyivanaho, niyo baguciye uri ikirara cyo kwanduza. Niyo wapfuye aravuga ngo wa mwana wo kwanduza yarapfuye. Isano yo kuvuka ntiva kureka da. Niyo mpamvu niba kuko umuntu yavutse avuka ari kandi yavutse ibyo avukana
ni karande z'Imana, kuko ntabwo wava ngo wabyawe n'Imana hanyuma ngo ubure karande z'Imana gute? Mama njya mbabara cyane iyo ndi kwigisha umuntu akambwira ubwo rero ngo uravuze ngo dukore ibyaha. Amen. Ahubwo se iyo vocabulaire y'icyaha ubundi uyibaye ikuje mwite kuko kera icyo cyaha nyine wari uriyo, none warapfuye utangiye ubundi buzima bw'igisekuru gishyashya. Icyo kintu nta nubwo bakizi. Ukuvuga kwa kabiri icyo kintu ntabwo kigomba kuba cyiza. ntikinavugwayo ubundi bimwe mu bibazo twagize kera twari tuziho ngo witabwiriza abantu iby'ibyaha ngo ntubure umuvugabutumwa bwiza, ariko ubundi ukivanye ubundi bivanye aha hantu turi muri Kristo Yesu. Icyo kintu ntabwo tukizi, aho twari tukizi twarapfuye. Ikibazo abantu niba koko baranapfuye simbizi, ariko ni gute upfa ukajya kuzikura ibyapfuye ukajya ukabizana mu buzima bushyashya. Mu buzima bushyashya tuzi gukiranuka, tuzi kwera, kuko nk'ukwiri niko tu. None ibyo bintu kuvuga ngo umuntu ngo niyumve ibintu ngo bizatuma ngakora ibyaha, n'ubundi asanzwe abikora. Ibyo akora si ubundi yabibwirwa natabyumva byazaba mubi kurushaho, ariko nabyumva ibyo azanabwibagirwa, ubundi habeho ubuzima bushyashya bwo kuzuka. Amen. Ubuzima bw'umuzuko rero iby'amasekuru birashira agatangira igisekuru gishyashya, kandi muri icyo gisekuru dufite kubaho uburyo bwose. Amen. Hari ibintu byinshi nyirimo niga, ariko Yesu niwe cyitegererezo. Ndashimira Imana yatumye Yesu abaho ubuzima bwombi, akabaho ubuzima bw'umwuka, akabaho n'ubuzima busanzwe. Kuko iyo aza kubaho ubuzima bumwe twari kugira aho turebera ikindi gice, ariko yabayeho no mu buzima busanzwe bw'umwuka. Yazi no gusonza uko bimera, nabyo yabibayemo arabizi. Ariko kandi yashimira Yesu mu buzima yabayemo, sinigeze mbona yagize icyo abura, nubwo nta byinshi yari atunze. Ariko kandi ntabwo bajya bavuga ngo Yesu yari umukene utoni. Yesu ntabwo yari umukene. Tutagiye no mu by'umwuka, waba umukene ukagira trezoriye, waba umukene ukagira umubitsi se? Reka yari kubika iki? Ntabwo Yesu yari umukene. Nubwo yigaragaje niwe washatse kugaragara atyo, ariko kuba umukene ni ugushaka ikintu ntukibone, ubundi bwo gukena. Ariko ntacyo yigeze abura mu byo yari akeneye. Amen. Niyo mpamvu niba yari akeneye umusoro, ifi zari zifite amafaranga yo gusora. Indogobe ntabwo yigeze ajya gucirira indogobe, zari zihari. Yaratumye barazizana, kandi mu witwa nyirazo hari ijambo mwumvise yavuze. Rero kubaho ntacyo ubuza mu buzima busanzwe bisa naho bikiri ikibazo, kuko rimwe na rimwe dushaka kubiha isi y'umwuka cyane, kandi Yesu yabayeho ubuzima bwombi. Amen. Undi wa muruho pasiteri yavugaga, impamvu abantu baruha cyane mu isi ni uko bashaka ibyo bashaka kurenza ibyo bakeneye. Kubera iki? Amaso yacu asanzwe influence n'ibyo tureba, tukagira ngo nibyo dushaka, tukagira ngo nibyo dukeneye. Bafite kuba inzu zazamutse ari nyinshi i Kigali, bivuze ntabwo bivuze ko ikibazo cyavutse. Ahubwo ibyo dukeneye
byose turabifite muri Kristo, ariko nta garanti y'uko ibyo ushaka byose ubifite. Ibyo ushaka biba biyobowe n'irari ry'ibyo ureba, ariko ibyo ukeneye nibyo Imana itazigera yima abakiranutsi. Amen. Hanyuma ihumure rero riraha, ibyo udafite ntubikeneye. Ibyo udafite ntabwo ukeneye. Rero buriya nawe uyu munsi kuba ndafite imodoka nubwo ntayo nkeneye, nubwo nyishaka. Hanyuma mureke tureke kugenda mu marangamutima y'ibyo dushaka, kuko Imana izi ibyo dukeneye kurenza uko tubizi, kandi bikora mu gihe ntabwo Imana ijya ikerera. Igihe ubikeneye igomba kubifata. None se uragira ngo iguhe umusoro ntawe ugusoresheje? Amen. Mu buzima bwo kuzuka rero ntabwo tuba tukigengwa n'ibyo tureba. Niyo mpamvu umukiranutsi azabeshwaho no kwizera, kandi kwizera niko kutwemeza ko ibyo tutareba ari ibyo. Gusa ni kimwe, ibyo byose Kristo ni we byose, kuko yadupfiriye urwo rupfu kugira ngo twe kubaho ku bwacu. Ariko rimwe na rimwe twisanga twabayeho ku bwacu. Hari igihe ubaho ku bwawe, ubundi uri kwibaza ngo ejo nzarya iki, uba ubayeho ku bwawe. Iyo uri kwibaza ngo bizagenda bite, icyo kibazo Imana ntabwo ijya ikibaza. Bivuze ko niba uri umwana wawe utagombye kukibaza. Utari ko turi mu isi ariko nturi uw'isi. Ubundi ibyo byibaza bisi. Niyo mpamvu mu bintu Yesu yavuze tugomba kwibazaho, ibyo ntiyabisizeho, yaduhaye bibiri: shaka gukira ubwami no gukiranuka, ibindi bigomba kuza. Rimwe na rimwe impamvu bitanaza kuko ushaka kubizanaho bidakenewe, ukabishaka mu gihe kitari ngombwa kubera ko wabonye abandi babifite. Ninde wakubwiye kubikeneye? Ubundi ko inzu ubamo n'ubwo uyikodesha ayo kuyishyura uyabona. Ninde wakubwiye ko ukeneye inzu igeretse? Kandi tugiye no kureba niyo y'abandi ntuyifata neza, none urashaka n'indi kugira ngo uyice nabi. Ntabwo urayikenera rero. None se hari muzi ko Yesu yagaburiye abantu ariko akabategeka no gutora ibyasigaye? Mwegeranye ubuvungukira hatagira na kimwe gisakaza. Kubera iki se? Ko bari bariye bahaze, ubuvungukira bwari ubwiki? Rimwe na rimwe rero dukunda kubijyana mu mwuka cyane, ariko ubuzima bwo kuzuka iby'Imana ntabwo bipfa ubusa. Ko niba biguhaye ibonye ko bikeneye, rimwe na kubifata rero nkaho ariko ubundi ibyo bigiyemo bibaye bibiri naba nagira ariko Kristo uyu mwami wacu. Kandi hari ijambo ryo tuvuga nyine tukarivuga ngo ni umwami, ariko ubundi iyo watenga umuntu ni umwami wawe. Bivuze ko ijambo ryitwa independence ntabwo ribaho, kwigenga ntibibaho. Ugomba guhora
ugengwa n'uwo nyine wishyize kuba umwami ariko tumuha bimwe tukamugenera bimwe kamayemo twasoma we mu bintu byagoye kumva ubutumwa bwiza no kuba narize kubera ko hari ibintu uba ufite mu mutwe bitakorohera cyane guhita wumva bagashyiramo urujigonyero kandi nyangane n'abasinzira hari amagambo hano muri Bibiliya niyo wayasoma ntuyasobanure asobanutse ariko hari ibintu tugira mu mitwe ngo twagize gute bituma tutabyumva kuko ngo dushaka kubisobanura kandi ubwabyo biragize gute usomye ko Yesu yapfuye akazuka kandi abantu bagapfana nawe bakazukana nawe ibyo bintu hano ikindi gisobanuro amayobera arimo ariko ayo mayobera arimo ni amayobera yo kwemera hanyuma uwemeye ntakeneye ibindi byo hejuru iyo Kristo yabaye ubuzima muri twe twarazukanye nawe iri tandukaniro rigomba kuba rihari niho hava ko tutari kumwamamaze n'amagambo gusa ahubwo tugomba kumuhamya kuko tuzi neza ko icyo ari cyo ibyo avuga ni ukuri kandi dufite ibimenyetso ikimenyetso cya mbere dufite ni uko umwuka wacu hamanya n'uw'Imana ko turi abana iyo icyo kitarabaho ibindi byose nta gihamya kibirimo kuko umwuka wawe ni nawe ubundi wari ufite ikibazo ubwo niwe watandukanye n'Imana ariko iyo amaze kungwa n'Imana akenera undi muhamya w'umwuka w'Imana akabishyiraho kashi akabyemeza niyo mpamvu umuntu yabyemeje dukeneye kumenya aho yabimwemereje ariko ntuzanamucecekesha ko ntibyashobotse gusa naramukunze umuntu ubikwemereza ahantu hari umuntu wavuze ngo bwaramutunze kuzanga ahantu akabikwemeza bigutunguye niba wari urimo ushaka ibindi bintu akagwereka kuri gushaka ntabyo akabigutunguza ariko Imana ishimwe kuko twazutse iki nicyo numva nari mfite ku mutima cyane Imana ishimwe ko twazukanye na Kristo kandi ahari tukaba turi kumwe nawe niyerekanwa tuzerekana nawe mbega ntacyo agomba gukora dusize turi muri we ibyo ni ibyiringiro bihari hanyuma n'ubuzima tugomba kubamo tugomba kubanaho nawe cyane ko noneho si ukubanaho nawe ni nawe mutware wabwo niwe ubugenga hanyuma imitima yacu ikaruhuka kandi ikaruhuka mu buryo bwombi sinzi impamvu ntajya nemeranya nuko twaruhuka mu mwuka gusa mu mubiri tukaruhuka no haba hasigayemo ikibazo nanone kuko yabayeho ubuzima bwombi